Abantu babiri bamaze kugwa mu mpanuka yabereye muri etape ya mbere ya Tour du Rwanda cyangwa se mu marushanwa yo gusiganwa ku magare ari kubera hano mu Rwanda. Abantu rero babiri nibo bamaze guhitanwa n'iyi mpanuka cyangwa se nibo bamaze gupfira mu mpanuka y'aya magare. Ati byagenze gute rero? Ubuyobozi bwa Tour du Rwanda bwatangaje ko abantu babiri baguye mu mpanuka y'imodoka zibanza imbere y'amagare mu gihe abandi batandatu bo bakomeretse bikabije. Kuri iki cyumweru tariki ya 22 Gashyantare 2026 nibwo isiganwa mpuzamahanga rya Tour du Rwanda ryatangiye gukinwa. Etape ya mbere ikaba yaturukaga mu karere ka Gicumbi yerekeza mu karere ka Rwamagana. Mbere yuko abakinnyi bahaguruka habanje imodoka zirimo ibigo byamamaza muri iri siganwa, ariko zigeze mu karere ka Gatsibo ahitwa Igabiro, imwe muri zo ita umuhanda igonga abafana bari ku muhanda. Abantu babiri muri abo bahise bitaba Imana, abandi batandatu bakomeretse bahita bihutiranwa kwa muganga. Ni mu gihe polisi y'u Rwanda iri gukora iperereza ku cyateye iyo mpanuka. Nyuma y'isiganwa, perezida w'ishyirahamwe ry'umukino w'amagare Ndayishimiye Samsoni yasabye abari Rwamagana gufata umwanya wo kwibuka abaguye muri iyo mpanuka. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri ya Siporo kandi Basomingera bita kandi Basomingera yasabye abakoresha iyi mihanda kubahiriza amategeko y'umuhanda, anihanganisha imiryango y'ababuze ubuzima. Aho yagize ati twababajwe n'amakuru y'abantu babuze ubuzima muri aka gace ka mbere ka Tour du Rwanda, ariko nanone tugasaba abakoresha umuhanda kwitonda ndetse n'abakurikira isiganwa bakaba maso mu gihe bari gushyigikira abakinnyi. Turihanganisha imiryango yabuze ababo, tunifuriza abakomeretse gukira vuba. Ni mu gihe umunya Israeli bita Itamari Enoline ukinira UCI Pro Team NCN Sailing Team ari we wegukanye etape ya mbere ndetse ahita anambara umwambaro w'umuhondo. Uyu yakurikiwe na Hodei Gabina Monizo wa Suda Quick Step Devil Team ndetse n'undi bita Mewayeri Jirimei wa Istanbul Team. Ngira ngo rero uko niko irushanwa ry'ejo ryagenze cyangwa se niko umukino w'ejo wagenze. Ngira ngo uyu munsi ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu nabwo hari irindi siganwa naryo rigiye kuba, cyangwa se hari isiganwa naryo rigiye gutangira rituruka i Nyamata kugera i Huye, agace ka kabiri. Ubwo ni ku isaha ya saa sita nibwo batangira guhaguruka. Ni mu gihe isaha yo gusoza ari saa 9:43. Ni mu gihe abasiganwa ari abantu 78. Ni mu kilometero kingana n'ibirometero 134 ndetse n'ibice bitandatu. Ni mu gihe aba bose bari buze kuza kuba basiganwa n'abantu 78 nk'uko tubibonye, baraturuka i Nyamata mu Bugesera berekeza mu karere ka Huye. Abanyarwanda bakaba bafite icyizere nyuma y'agace ka mbere kasorejwe i Rwamagana muri sprint. Umutoza wa Team Rwanda Sempama Felix yavuze ko bafite amahirwe yo kwitwara neza, aho yageze ati etape ya Nyamata Huye nabwo azaba ari amahirwe menshi 90% ko izarangira ari kuri sprint. Nabwo tuzongera tugerageze turebe ko twatsinda kuri sprint. Yongeyeho ati icyo nabwira abanyarwanda nuko abakinnyi b'abanyarwanda baritoje bifatika, bafite imbaraga, amahirwe yo gutsinda etape ya kabiri turayafite, ndetse iyo hatarajyamo ibihe binini nayo gutwara mayo jaune byose biba bigishoboka. Etape ya Moise tuyiheruka kera cyane, ariko buri mwaka turahatana kandi byanze bikunze tuzabigeraho. Muri Tour du Rwanda rero 2016 harimo abakinnyi 14 b'abanyarwanda bangana n'abanya Eritrea.
ngira ngo rero ni uko nguko byifashe. etape ya kabiri ya turu di Rwanda ikaba igiye gutangirira i Nyamata mu Bugesera ku nshuro ya karindwi kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015. turu di Rwanda igiye kunyura i Nyamata mu karere ka Bugesera. ni mu gihe ari inshuro ya kane hatangiriye isiganwa ry'iri rushanwa riri kuba ku nshuro ya 18 kuva ribaye mpuzamahanga mu mwaka w'ibihumbi 2009. ubwa mbere byari mu mwaka wa 2017 ubwo hakinwaga agace ka Nyamata Rwamagana kegukanywe n'umunyarwanda Uwizeyimana Bonaventure. akarere ka Bugesera kari mu birometero nka 15 uvuye mu mujyi wa Kigali, kakagira imirenge 14 irimo 3 ifatwa nk'ikigize igice cy'umujyi. iyo mirenge rero irimo Ntarama, wisukiramo ugisohoka mu wa Gihanga w'akagari ka Kicukiro ku ruhande rw'umujyi wa Kigali. Ntarama yaganwe na benshi bashaka aho gutura ndetse no gushora imari, kandi n'ubu niko bikimeze n'ubwo ubutaka bwaho bwihagazeho. umurenge wa Ntarama uhana imbibi n'uwa Nyamata, nawo umujyi ukaba ari nawo urimo ibikorwa byinshi by'ubucuruzi, ibitaro bya Nyamata, ibigo by'imari, aho abagenzi bategera imodoka, isoko ndetse n'ibindi. ni nawo wubatsemo ibiro by'akarere. undi murenge w'umujyi ni Mayange, nubwo ufite ubuso bunini budatuwe, bwiganjemo ibikorwa by'ubuhinzi ndetse hakaba hakenewe abashoramari bo muri uru rwego rw'ubuhinzi. ngira ngo rero ni uko nguko bimeze, ni uko byifashe cyane. urebye neza ku mashusho uri kubonaho abitwa ba Eric Senderi ku mwambaro w'ingufu jini mu mabara y'idarapo ry'u Rwanda. urebye neza higanjemo umuhondo cyane, ngira ngo ni umwambaro w'ingufu jini. hari uwitwa Ndimbati ku mwambaro wa Rayon Sports, ubwo ndavuga ubururu n'umweru, ndetse n'abandi bakobwa bambaye imyambaro ubona ko bari kwamamariza ibigo byabo. ikigaragara cyo abamamaza bo ni benshi cyane kuri uno mukino w'amagare. ngahe nguko rero nanjye reka nsoze ngira nti nihanganishije abo mu muryango baguye muri ino mpanuka, kandi tubabwire bakomeze kwihangana. reka mu kanya amarushanwa agiye gutangira mu kanya saa 6 kuva i Nyamata kugera i Huye, akaba ariho bagiye kuba bahagurukira i Nyamata mu Bugesera bagasoreza i Huye. reka mbashimire cyane rero, twongere tuze kubonana mu bindi bihe bikurikira.